Hello bantu banje bakunzi bacu, twizere ko mukomeje kumera neza kuri uyu munsi kabisa wo kugwa kane. Turi hafi kwinjira muri weekend, icyumweru kirimo kirarangira. Ese mumeze mutaho ngaho mu ntara zitandukanye z'igihugu, burasirazuba, burengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, ndetse no mu mujyi wa Kigali ndani? Nizere ko ibintu bimeze fresh sana, nizere ko ibintu ari amahoro gusa kabisa, kandi n'abafite ibibazo tugerageze kubihanganisha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uyu munsi rero mwamenye ibya kazungu se? Ibya kazungu nibyo tuje kuza kuba tunyuramo, nibyo tuje gukoraho. Kazungu uyu munsi kabisa yageze imbere y'urukiko, akagera imbere ya sentare kugira ngo yisobanure ku byaha aregwa birimo kwica abantu bagera muri 12, murabyibuka. Ni ibintu bimaze iminsi bivugwa cyane, amakuru yari amaze iminsi ari trend, n'aya makuru ya kazungu. Niba hari umuntu uvuzwe cyane muri uku kwezi, na kazungu arimo kubera ibyaha by'ubwicanyi yakoze. So rero nk'uko ibinyamakuru n'ubundi kabisa byazindutse byandika, ariko si nko kuzinduka kuko n'ubundi byaje gusohoka mu masaha 3 gutyo saa 4 ubwo yagezwaga imbere y'urukiko kazungu. Ubu noneho ikiri kuvugwa nuko kazungu yaburanye avuga ko yireguraga, avuga ko abantu yishe bose cyane cyane ab'igitsina gore ko ari nabo biganje, ngo nuko bamwanduje sida, ngo bamwanduje sida kabisa, nawe ahitamo kubica. Nicyo niko kwiregura we yatanze. Reka turebe kabisa, turebere hamwe byagenze bite se, ubundi yaburanye ate kazungu, yabyitwaye mate? Hanyuma turebe ibyanditswe byose kuri kazungu uyu munsi, turebe ku rubanza rwagiye rugenda. Yes, hanyuma dukomeza bantu banjye, kugira ngo turebe ibyo uyu mugabo kazungu uvuga ko impamvu yakoze ubu bwicanyi bw'indengakamere ari uko ngo bamwanduje sida rwose aba bakobwa. Uti banyanduje sida ku bushake, kazungu asobanura impamvu gisha abantu 14. Ajajaja, Kazungu Denis ukurikiranyweho ibyaha by'ubwicanyi yakoreye mu Karere ka Kicukiro yagejejwe imbere y'urukiko rw'Ibanze rwa Kicukiro, atangira kuburanishwa ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo mu gitondo cyo kuri uyu wa Kane tariki ya 21 Nzeri 2023, nibwo Kazungu yagejejwe imbere y'urukiko. Kazungu utari ufite umwunganira mu mategeko yavuze ko yifuza ko aburanisha ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ribera mu muhezo, kuko yemera ko ngo hari ibyaha yakoze bikomeye adashaka ko binyura mu itangazamakuru. Ati hari ibyaha nakoze bikomeye ndi buvuge, ntashaka ko biri bujye mu itangazamakuru cyangwa se ngo biyobore bagenzi banjye uburyo bwo kubikoramo. Niyo mpamvu nsaba ko naburana mu muhezo, kuko ni njye wiyemereye ukuri kandi ngomba kukuvuga uko kuri. Umucamanza yabajije ubushinjacyaha icyo butekereza kuri iki cyifuzo cya kazungu, bavuga ko nta shingiro gifite. Umucamanza yanzuye ko iburanisha ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ribera mu ruhame, ubwo yarabajijwe icyamuteraga kwica abantu urw'agashinyaguro, akanabashinyagurira koko. Kazungu yabwiye urukiko ko impamvu yishe abo yishe yabazizaga ko bamwanduje sida ku bushake. Ati nuko abo nabikoreye nanjye babanje kunyanduza sida kandi ku bushake bwabo. Abajijwe icyo avuga ku busabe bw'ubushinjacyaha bw'uko yafungwa iminsi 30, yabwiye urukiko ati izamu ni iryanyu ryo gufata umupira cyangwa ukabaca mu ntoki. Ibyaha kazungu akurikiranyweho birimo ubwicanyi buturutse ku bushake, iyicarubozo, gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato, guhisha umurambo w'undi muntu, gukoresha ibikangisho n'indwa n'ifungiranwa ry'umuntu. Akurikiranyweho kandi ubujura bukoresheje ikiboko, icyaha cyo konona inyubako itariye, inyandiko mpimbano, ndetse no kugera mu buryo butemewe ku makuru abitswe muri mudasobwa mu iperereza ry'ibanze. Bigaragazwa ko
mu cyobo Kazungu yajugunyagamo mirambo yabo amaze kwica hakuwemo imibiri y'abantu 12. Ku rundi ruhande ariko ubwo Kazungu yabazwaga ku cyaha cy'ubwicanyi yiyemereye ko yishe abantu 14 barimo ab'igitsina gore 13 n'umuhungu umwe. Muri iri buranisha umucamanza yasabye ubushinjacyaha kugira icyo buvuga kuri ibi byaha Kazungu ashinjwa. Ubucamanza bwavuze ko nubwo aba bantu 12 Kazungu yabiciye aho yari atuye mu busanza yabaga yabakuye mu bice bitandukanye birimo Remera, Kimironko, Kabuga, Masaka na Rusororo. Mwavuze ko iyo yamaraga kubageza aho atuye nyuma yo kubashukashuka yahitaga abakingirana akabazirika amaguru n'amaboko ubundi akazana ibikoresho birimo inyundo n'imikasi n'ikaramu. Oh la la, umva ko ibintu bitoroshye kabisa uyu mugabo yagiye akora. Hanyuma rero urubanza rwakomeje kugenda rwendereya ubushinjacyaha buhati ibibazo uyu Kazungu bigiye bitandukanye, nawe akagenda yisobanura mu buryo bugiye n'ubundi butandukanye. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko mbere yo kwica abantu yabanzaga akabaka amafaranga n'ibyangombwa ndetse akabategeka kumubwira imibare y'ibanga bakoresha kugira ngo yiyohereze amafaranga ari kuri telefone zabo na konti za banki. Mu iperereza ry'ibanze byagaragaye ko hari bamwe mu bantu Kazungu yagiye yica ariko yabanje kubakoresha inyandiko zivuga ko bamuhaye ibikoresho batunze ndetse n'imitungo irimo amasambu. Iyo ibi byarangiraga yarabicaga ubundi akabajugunya mu mwobo yari yaracukuye mu gikoni. Yemera ko umwe ari we yafashe ku ngufu. Ubushinjacyaha bwagaragarije ko urukiko ko mwibazwa Kazungu yagaragaje ko atibuka amazina yabo yishe bose uretse bane muri abo barimo uwitwa Ariane Mbabazi, Clementine Françoise na Eric Turatsinze. Yibuka ko yibuka kuko nyuma yo kumwica yatangiye gukoresha umwirondoro we. Uyu mugabo kandi yagaragaje ko yagaragaje ku cyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato. Yemera ko umuntu umwe ari we yasambanyije ariko we aza gucika atamwishe. Uyu mukobwa bivugwa ko yafashwe ku ngufu na Kazungu. Mu buhamya yahaye ubushinjacyaha yavuze ko koko uyu mugabo yamukoreye iki cyaha. Uyu mukobwa yavuze ko yahamagawe kuri telefone n'umuntu wari wigize mugenzi bari basanzwe baziranye nyuma yo kugezwa kwa Kazungu. Ubushinjacyaha nyuma yo kugezwa kwa Kazungu bikomeza kugenda biba ibintu bikomeye cyane kugeza ubwo yakomeje gushinjwa ibintu bigiye bitandukanye ndetse kugeza naho urubanza rwaje kugera ku ifundikirwa ryarwo, ariko ntago rwigeze rupfundikirwa ahubwo rwakomejwe baza no gutanga itariki yo kusubukuriraho. Kazungu kandi nubundi yakomeza gutsimbarara ko mu by'ukuri impamvu yisha abantu ibyo bintu yakomeje kubisubiramo kenshi mu rubanza. Ati impamvu ngewe unisha abantu rwose nuko banyanduje Sida. Ibi bintu Kazungu yakomeje kugenda abivuga asa naho ariyo turufu afite ariko ahagana mu masaha 11 rwose ubwo urubanza rwasaga naho rwarangiye haje gusohoka indi nkuru rwose mu kanya mu masaha ashize ivuga ko RIB yanyomoje Kazungu wabwiye urukiko ko abo yisha bamwanduje Sida. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwanyomoje amakuru yatanzwe na Kazungu Denis ukurikiranyweho n'ubutabera bw'u Rwanda avuga ko yisha abarenga 14 kuko bamwandushaga koko gatera Sida. Kuri uyu wa Kane nibwo Kazungu Denis ushinjwa kwica abantu 14 urwo agashinyaguro yagejejwe imbere cy'ubutabera ngo aburanishwe ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Iburanisha ryabereye mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ubwo yarabajijwe n'umucamanza cyamuteraga kwica abantu n'ubundi n'ibyabindi yakomezaga gusubiramo Kazungu. Ati icyabinteraga nuko abo nabikoreye nanjye babanje kunyanduza Sida kandi ku bushake bwabo. Aya makuru Kazungu yatanze yatangaje abantu cyane yatangiye gukemangwa na benshi ku mbuga nkoranyambaga.
bibaza n'ibi bintu koko ari byo batumva neza uburyo ashobora kuba yaranduzwe Sida n'abantu 14. Ajya umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Libo Dr. Murangire Thierry yavuze ko ibizamini byakozwe mu gihe cy'iperereza byagaragaje ko Kazungu Denis nta virusi itera Sida afite, ndetse ashimangira ko urukiko ari rwo ruzacukumbura kuri kubyo yarubwiye. Ati mu rwego rw'iperereza yagombaga kubanza gupimishwa Sida ibintu bitandukanye, apimishwa n'ibintu bitandukanye. Mu byo yapimwe harimo no kureba ko nta virusi itera Sida afite nk'uko yabyivugiraga. Ibisubizo byaje bigaragaza ko ntayo afite. Impamvu yavuze biriya ubwo urukiko n'urwo ruzacukumbura ukuri kwabyo. Ku mugoroba wo ku wa gatanu Nzeri 2023 nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Libo rwataye muri yombi uyu mugabo Kazungu ukekwaho kwica abantu ba 14, akabashyingura mu nzu yakodeshaga iherereye mu Karere ka Kicukiro mu Murenge wa Kanombe y'Akagari ka Busanza mu Mudugudu wa Gishikiri. Ibyaha Kazungu akurikiranyweho birimo ubwicanyi buturutse ku bushake, ndetse n'icarubuzo, gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, guhisha umurambo w'undi muntu, gukoresha ibikangisho nitwara n'ifungiranwa ry'umuntu. Ukurikiranyweho kandi ubujura bukoresheje ikiboko, icyaha cyo konona inyubako z'abandi zitarize. Urumva ko rero ni ibintu bigiye bitandukanye kuri uyu mugabo Kazungu. Urubanza rwe rwakomeje kugenda rwendereye kabisa uko amasaha yagiye akura uko yagiye akura. Gusa ku rundi ruhande kandi ubwo Kazungu yabazwaga nyine ku cyaha cy'ubwicanyi, we ubwe twe tuzi ko yishe abantu 12, ubundi niyo makuru yabanje kuvuga. Ariko Kazungu ubundi avuga ko yishe abantu 14, abagore 13 cyangwa se igitsina gore abantu bagera muri 13, ndetse n'umusore umwe cyangwa se igitsina gabo umwe wenyine. Urumva ko Kazungu ajya yakoze ibikorwa bikomeye cyane by'ubunyamaswa. Aho tugiye kureba se urukiko ruzanzura iki mu by'ukuri mu kuongera kumuburanisha, azakatirwa iki, igihano kimukwiye ubundi, we kubwawe kubye kubwawe ubona ari ikihe? Turagira ngo muri comment kabisa muze kuza kutwandikira mutubwire se Kazungu ni nka devoir tubahaye kabisa. Kazungu, wowe uri mu maboko y'ubucamanza, ubona yabakwikiye igihano? Abantu 14 ni benshi, ni icyaha ndengakamere, icyaha cyo kwica, kandi buriya icyaha cyo kwica kiri mu byaha bidasaza. So rero turakomeza dukurikirane tumenye iby'uru rubanza rwa Kazungu, ku isubukurwa ryabyo turebe tumenye ngo byagenze bite, tumenye habaye iki cyangwa se hitezwe kuzaba iki. Rero reka tubashimire kwa aya makuru mwakiriye tubahaye y'iburanishwa rya Kazungu. Ibyo aribyo byose, turakomeza kugenda dukurikirana tumenye iby'uru rubanza. Ciao rero, mukomeze kugira umugoroba mwiza, dukomeze kubashimira, mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao.